ariwe tubona shimye mwizawe ibona kunze ibona isemo ukunda bari bose abanyarwanda ibona isemo ukunda bari bose abanyarwanda inzobe idahanda handa idahanda mu bakobwa ibihumbi inzobe idahanda handa idahanda umutima wanjye bari we wowe nashimye wizawe wowe nakunze wowe nahisemo gukunda bari bose abanyarwanda wowe nahisemo gukunda bari bose abanyarwanda inzobe idahanda handa idahanda mu bakobwa ibihumbi inzobe idahanda handa idahanda mu mutima wanjye wiyizire kirezi cyanjye we iyizire mahoro yanjye iyizire maso y'inyana ha iyizire ikibasumba iyizire kirezi cyanjye Delizire DJ Tromaine nk'ibisanzwe nko mubizi no muhunganye musikaranga iyi ni Rwanda ITV tugiye kubagezaho cyangwa se icyo tugiye kubereka ni icyamamare abanyarwanda muri kwibaza ngo ni ndi uyu munsi twabazaniye nkuko mubibona ari muri studio agiye kuduha live agiye kuduha show agiye kuduha buri kimwe mwiriwe papa wacu mwiriwe bimeze neza bimeze neza cyane biragenda biragenda kabisa none abantu badukurikiye bari kwibaza ngo uyu munsi twabazaniye nde ngo uyu munsi turi kumwe nande ese ninde turi kumwe nawe ese nicyakora muri kumwe na Havugimana Fulgence ndi umuhanzi rero ndi umuhanzi ukomeye cyane ubimazemo igihe kirekire igihe kirekire n'imyaka ingahe ugereranyije ni imyaka myinshi kubera ko njye natangiye kuvuza gitari niga mu mwaka wa kabiri w'amashuri abanza ubwo navuzaga gitari y'idebe ariko none ubu ngubu ngeze rero iki gihe urabona ko ni akazunguriro urabona ko ubu none nsigaye mfite gitari itari y'idebe rero hashize igihe kirekire cyane nawe urabyumva ni ukuvuga ngo none abanyarwanda baba badukurikiye baba bibaza ngo ese uyu muntu batuzaniye ko bari basanzwe bazana ibyamamare none ni iki icyamamare none wamamaye ku zindirimbo ese indirimbo zawe zimeze gute ese gucuranga gitari kuri wowe kungana gute turagira ngo ariko uzamukira abanyarwanda wabone ko umuntu twabazaniye ahambaye koko kandi anashoboye indirimbo zanjye mbese harimo indirimbo za gospel harimo indirimbo zisanzwe ya ni ukuvuga ngo indirimbo mfite indirimbo nziza nyinshi cyane kandi zihimbaza Imana ariko n'izindi ndirimbo nazo zisanzwe nazo ndazicuranga ndazihanga mbese ndaririmba mu buryo butangaje none turagira ngo tugende none uduhe melodi ya gitari abantu bumve umugitariste turi kumwe nawe hano turahita tuzamuka no ku ndirimbo zimwe zawe noneho
no kugira ngo abantu bumvemo uburyo bwa gihanga ugiye kureba indirimbo runaka ucurangamo itari amajwi ariko bumve ko ijyana nayo yaba kuzaba kera yaba kuzabu ditemo uje ku buryo abantu muno umuntu uri kutireba ari mu rugo ari tavuga ati iyi ndirimbo niyi niyo koko iyo ngiye gushyira mu buryo bw'amajwi ni ndirimbo yitwa izuba rirarenze izuba rirarenze cyangwa izuba rirashe izuba rirarenze okay twagiye noneho cyokora cyo kabisa ewa ndumva uri mu fresh none twagiye none abantu badukurikiye barumva ko nyine ni umugitariste ubirimo kandi ubizi none twagiye none ufite nk'indirimbo zingahe ku kwacu indirimbo nyinshi cyane ugereranyije n'inka zingahe hari umuhanzi twakoranye aravuga ati afite indirimbo 400 none wajemo n'eshanu aburamo n'ebyiri ese wowe nyinshi ni zingahe z'umwo ugereranyije uje naje mu mubare zo namaze gushyira kuri gahunda neza harimo album ebyiri muri za album ebyiri zose ziranditse cyane na nimwe yari wajya studio ziri mu buryo buri right nta hari zo najyanye muri studio hari yitwa urarubereye ngo twavugaga muzehe niwe twaririmbye okay none reka ndakeka ubwo kuba ariyo hiso y'ubutuvugamo iraryoshye katizamuke muri abantu badukurikira none najyanye muri studio okay hari n'iyindi rero yitwa iyizire kirezi niyubukwe hitamo ihigiye kuduha mosho hano abantu badukurikiye live babone ko live yacu idasondetse nongeye kubahereza indirimbo iyo ngiyo twari twahimbiye muzehe yitwa urarubereye Tukizana
va ari ruramye umivu ya maraso banyarwanda twese tugufatirye buryo komeza utuyobore urabikwiye yunge babanyarwanda yo yakaru yo muteka no nanubu tukabatwishira tukizana wayo moyo urwanda bigaragarira bose wabwimidare ndetse nibikombe umwe n'ubwiyunge bitaye Rwanda uba banyarwanda turisanga n'ingoyi reka ndirimbe ndatereta y'ubumwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda yo yagaruye umutekano none ubu watwishyira tukizana kabisa ebana kwana igihugu kirezi kiza kirushe ibindi kwera wabonye umubyeyi mwiza ugukunda kandi uraranira ko utera imbere Kwese abanyarwanda turagushyigikiye ku miyoborere myiza uri ku isonga w'ikoranabuhanga uri ku isonga mu miturire myiza uri ku isonga ku miyoborere myiza uri ku isonga w'iterambere ryihuse uri ku isonga Rwanda gihugu kirezi kiza kiruta ibindi kwera wabonye umubyeyi mwiza ugukunda kandi uraranira ko utera imbere kwese abanyarwanda turagushyigikiye mu miyoborere myiza uri ku isonga aho garuriye u Rwanda twageze kuri byinshi amashuri amavuriro tubikesha uwo mubyeyi kurwanya ruswa tubikesha uwo mubyeyi uburinganire tubikesha uwo mubyeyi bana bigira ubuntu tubikesha uwo mubyeyi kurwanya ruswa tubikesha uwo mubyeyi Ndagihugu kirezi kiza kirushe ibindi kwera wabonye umubyeyi mwiza ugukunda kandi uraranira ko utera imbere kwese abanyarwanda turagushyigikiye mu miyoborere myiza uri ku isonga Ikihe gihugu kigendera kuri demokarasi Ikihe gihugu kigendera kuri demokarasi n'u Rwanda Ikihe gihugu gifite ubumwe n'ubwiyunge Ikihe gihugu gifite ubumwe n'urwiyunge n'u Rwanda kabisa much respect ubowe kabisa kuri gitari yawe nijwi gusa iyo ndirimbo ya kabiri kirezi ijwi ryayo kabisa rimeze fresh biraryoshye bya atari noneho tugikomeze ndabizi ko ebana bite ko ni gitari ryoshye twarara hano rengwe nda tuvugaho ku magambo make yanatuza no kugana ku musozo ese watubwiye ko gitari wayize wiga mu wa kabiri hari ryari wari wikuye hehe ese icyo tekerezo cyo gukora iyo gitari cyari giturutse no kuvuga ngo igitari buryo nayibonye hari umwana twiganaga
ubwo yari afite nyine ubuhanga bwo yarayidukoreye gitari yarayinkoreye ndamwishyura icyo gihe twaje dufite twahingaga ibisheke n'inanasi cyane iwacu mu rugo urumva ko nafashe ku bisheke n'inanasi nyine nanjye niguriramo gitari ikozwe mu idebe iriho ubudodo bw'imifuka gutya ariyo yitumirya ubwo rero urumva ko nyine nta kundi ariko twayigiyeho tugomeza tubikurikirana none ubu tugeze kuri uru rwego ni byiza cyane urumva ko hari aho mwavuye ari naho mwageze noneho umuntu uri kwibaza cyangwa wabonye melody cyangwa wabonye n'indirimbo n'ukuntu ucuranga ukora kumurya bimeze neza noneho ndibaza ngo ese hari mu bahanzi ba kera cyangwa se wari rero umudo kuri wowe waba warakundaga acuranga kanaririmba mu bahanzi ba kera umuhanzi nakundaga cyane kumva no muhanzi witwaga Mavengesuri yacurangaga yararirimbaga anacuranga none iyi ndirimbo ye wabukunda wabunazi waturirimbira ukanaducurangira bya biryoshye byawe rakarushuro noneho okay ndirimbo ze arizo nzi kigatekereza reka nabwira abanyarwanda badukurikiye ko show tugiye kujya tubaha show n'umwimerere tuva mu bwiza tujya mu bundi murabibona yaduhaye live isesuye nawe muntu dukurikiye andika muri comment uyu muntu nimba ubona hari ikintu akwiriye cyangwa se hari andi namwe akwiye gutera mu byandika muri comment ibyo byose ni ibintu tuzajya gudukomeza tubaha mutubwira n'umurongo twajya dukoramo fresh tugikomeza umusaza ari turebe indirimbo iryoshye agiye kuduha imeze neza indirimbo ngiye kubaririmbira y'umusaza Mavengesudi indirimbo yitwa Gakoni k'abakobwa ya twagiye Gakoni k'abakobwa iribagize urumwana w'ingenzi Reka nkuvuga ukuri n'abatakuzi baze kukureba Hari igihe narebaga ntawona utaruwi no mu Rwanda Ku myanda baririza naje gusanga umunyarwanda kaze yanseko yawe undi yunsekeye twicaranye ngo amagambo yawe amwe wambwiye duhuye ubwa mbere Gakoni k'abakobwa kamwe gatakara ntibatahe bagatindwa no kugashaka amaherezo bagashirwa bakabonye hari igihe narebaga ntabona utaruwi no mu Rwanda mu myanda baririza naje gusangura umunyarwanda Nseko yawe mundi yunsekeye twicaranye amagambo ya kabisa ewana Kwano gihugu kirezi kiza kirushe ibindi kwera Wabonye umubyeyi mwiza ugukunda Kandi uraharanira ko utera imbere Kwese abanyarwanda turagushyigikiye mu miyoborere myiza uri ku isonga w'ikoranabuhanga uri ku isonga mu miturire myiza uri ku isonga mu miyoborere myiza uri ku isonga w'iterambere ryihuse uri ku isonga Rwanda gihugu kirezi kiza kiruta ibindi kwera wabonye umubyeyi mwiza ugukunda
utere imbere kwese abanyarwanda turagushyigikiye mu miyoborere myiza uri ku isonga.